iriya baga ndi kureba hariya amafaranga gari kuzashira kigasigara kiri gusabiriza, ariko bagiye ikintu gikomeye barakibwira ngo haguruka mu izina rya Yesu. Yarindira ikizaga byashobora nawe kugukiza weho wicaye hano, byashobora kugutabara weho waje guno munsi gwa none. Bishatse kuvuga ikirere cyari kiremaye ibirenge niko ijambo ry'Imana rivuze, ariko nawe hari igihe waje hari ubumuga bwufite, hari ubumuga wazanye kuri ugu musozi, nawe saba nguko cyasabye, cyabonye Petero na Yohana biyambariye amasuti kirasaba. Nawe ugu munsi wumve ko hano Yesu ariho kushobora kumusaba ibibazo byawe bikarara bikemutse mu izina rya Yesu. Amen. Mu ijuru hari Imana, mu ijuru hari Imana yiteguye kugukiza ubumuga bw'ufite ugu munsi. Mu ijuru hari Imana yiteguye kugutabara ubumuga bw'ubukene wazanye bugashira, ubumuga bw'ideni wazanye bugashira, ubumuga bwo kutagira indimiro bugashira, ubumuga bw'ubugwayi ufite bugashira. Mumvugire ngo amina. Amina. Nawe tumbwira ndundebe nje ndi umuntu ngawe, nje nshobora kukubwira ngo ndagutabara, ejo bugaca nicanze. Ushobora kumbwira ngo nzaguha, ejo bugaca wanyicangiye kubera ko uri umuntu. Ariko mu ijuru hari Imana ivuganye nawe ngo haguruka. Ntabwo ari nje, ahubwo mu ijuru hari Imana ije kuguhagurutsa aho wari wicaye, aho wari wicaye ye mu bye kurira amarira gwakwishe ururu kuvuga ngo uru rugo narujemo gute. Mu ijuru hari Imana ije kuguhagurutsa ikabomba iminwa y'indare, ukabona biratereye, ugateka bigasha, wagabura umugabo akarya, ukabona mugiye gusasa muraryamye, ukabona burakenda ngokora. Amen. Mu ijuru hari Imana. Amen. Mubwire ngo amina. Amen. Haleluya. Izi cogo zimisonga ariko isaha itari yagera umusonga gukakura umashaho. Yemwe byicaha nibwo bumuga nasanze bubi, kandi buri wese afite icaha. Indungane nindiri hano garutse kwigisha hara mu kanisa yacu digisha umugore imikuru navuze umugore bagiye kumubamba. Yesu aramubwira ati ariko urabese wa mugabo ngo gitarabikura nyihakana gatatu. Petero atumva nje naho wazaniki. Petero abonye bikomeye ubwo we yibikaho inkoni n'ingota, abonye abatambyi bamufasha aravuga ati ubwo musigiye kugwana Yesu wanje ntago bamwica kandi ari inshuti yanjye. Petero yari umwana w'umuntu, arangije abatemye umutambyi gutwi kuba kuracitsa, gwanisha umubiri, gatase nza gwanisha umubiri. Ariko kubera ko Yesu